Reka nkwereke. Telefone y'aba batipe bamwe barungika kwica Kantore. Yes guys, mumeze mute? Mwiriwe neza se cyangwa muri amahoro? Aha uyu munsi tugiye kurebera hamwe abantu bateye comment kuri Intore Ninde yasohotse yesterday. Ngira ngo comment z'ukuntu mwagiye muyidusaba twarazibonye, ukuntu mwihanganye gutegereza kiriya gihe, ariko tugomba kukigabanya nk'uko twagiye tubona muri comment zanyu. Burya turazisoma, tukaziha agaciro ndetse tukanazumva. Niyo mpamvu ngiye kujya nsoma izina, nsoma na comment y'umuntu buri ku giti cye. Yes, twatangiye. Uyu bamwita Kamikazi Devota: "Murakoze cyane, abumva bajya bayiduha kabiri mu cyumweru murihe?" Uyu bamwita Olivier Nambajimana: "Abanyarwanda dukunda Intore Nindi tumenyane." Yes, yagize like 184. Bamwita Nyiramugisha Konsore: "Sabasi uri umunyabwenge, umunyamahoro. Keti nawe naho wigira umunyabwenge nturusha umugabo wawe, iherezo uzafatwa kandi bizaba bibi." Yes, nimbona second: "Mwe muratangaza filime iza rimwe mu ndwi, murangiza mukayiha amasekonda, none muba mushatse turebe iki? Ni ukuri abifuza ko bayongera iminota ikaba 45." Yes, iminota ishobora kuba 45, gusa abakinnyi n'igihe sinzi ko bijya bipfa kuboneka, ariko tuzareba twongere iminota ndetse n'igihe yasohokeraga. Aha iminota 45, ni mwume twa tuntu kugira ngo bahindure. Yes guys, mbyibutsa ko muba mugomba kuduhereza imitima muri comment, imitima myinshi cyane, kugira ngo turebe ko ibyo dukora mubiha agaciro. Aha bamwita Niyukuri Virgine: "Umugabo wa Keti ndamwemera cyane, yasize phone ariko irafata amajwi. Wow, ikinyoma kiza gukubitirwa ahashashe pe. Congratulation ku bakinnyi b'Intore Nindi, natwe turabakunda." Ariko Amade ingene yahezagiwe aho ntiwoyiduha kabiri mu ndwi kweri? Turi kuryoherwa ni ukuri, bakinnyi bacu. Aha Adeline Muhizi niwe wabivuze. Bamwita Ariane Ngabire y'Imana: "Abo twavanye kuri season ya mbere gushika n'ubu muri he? Abakunzi b'iyi série muri hano ngo mwigaragaze." Aha bamwita Umuhoza Brigitte: "Yo disi, ndabakunda cyane pe, ahubwo mujye mucishaho buri munsi." Buri munsi sinzi ko byakunda, Brigitte we. Aha Wiri Ntaho Mvukiye: "Much respect sana mwese, role zanyu zirandyoheye kweli. Intore Nindi au sommet de la montagne. Nk'ubu ntimwoduha série ebyiri par semaine?" Ok, ntaribi, tuzabikora ebyiri mu cyumweru, byo bizakunda, ni vuba aha ngaha. Nimukomeza kutwereka urukundo, iyi channel muyiha imigisha, mujye mukora sub, kuko iyi channel niyo muzajya muboneraho mutangiraho n'ibitekerezo, nk'ababibonye kuri ziriya videwo zindi batanze ibitekerezo. None kugira ngo tubereke ko tubiha agaciro, comment mwateye kuri videwo yasohotse ejo turi kugenda tuzisoma, tunasoma n'amazina yanyu kugira ngo mubone ko tubitayeho. Natwe rega turabakunda. Yes, bamwita Murekatete Redempta: "Turabakunda cyane, ariko muzongere iminota ndetse n'inshuro muyiduha mu cyumweru muzazongere pe, dore mutwicisha amatsiko." Mwihangane, tugiye kubikosora, ijye ibageraho kabiri mu cyumweru. Aha bamwita Mporanyishima Louise: "Mujye muyiduha kabiri mu cyumweru, from Kigali." Yes, abantu b'i Kigali turabakunda cyane. Ok, Odanse Nibaruta, Odanse Nibaruta: "Inkozi z'ibibi ntizishobora kubura gusiga ibimenyetso, ubu uba utarebye neza." Dada Niyitungire. Ariko murebe mwongeza iminota muduha gato, muyiduha rimwe mu ndwi. Ababibona nkanjye mume like. Like baziguhaye rwose, 143. Aha mujye mukomeza mukora comment, utuntu tw'udutima cyane cyane muri comment. Kandi iyi video yose dusizeho mujye muyireba muyirangize kuri ino channel, kuko niho muzajya mutangira ibitekerezo bikumvikana, nkatwe abashinzwe tekinike y'intore nindi tukagenda tubikoraho, nk'uko mwatanze igitekerezo cy'uko yazajya ikinwa kabiri mu ndwi cyangwa se kabiri mu cyumweru ku bafana bacu b'Abanyarwanda. Yego, tuzajya tuyisohora kabiri mu cyumweru nk'uko mwabidusabye. Yes, reka dukomeze dusome comment zanyu rero. Ansire Benimana: "Ko muduha gatoya, basi muduhe gatatu mu ndwi. Ababyemeza mu nkandire like." Yes, aha bamwita, ndabona izina rye riri kunanira, Kwizera Adelaide: "Intore nindi." Bamwita Kwizera Adelaide: "Intore nindi hejuru cyane." Aha Wambabaje Angelique, Wambabaje Angelique, Wambaje Angelique, sorry. "Sabasi wacu, ongera iminota kuri ni ukuri turayikunda iyi filime, kandi uyiduhe kabiri mu cyumweru." Oh, tuzabyigaho, turabireba, ariko bizakunda neza. "Abakinnyi beza, murashoboye pe. Bakunzi ba série Intore Nindi, muze hano tumenyane." Yes, bamwita Frankus. Aha Pasiteri Ash: "Intore Nindi ije ari rurangiza mu Burundi pe." Ntabwo ari mu Burundi gusa, no mu Rwanda hose abantu barayikunda, kandi mugenda mutugaragariza urukundo. Yes, utwo dutima rero nitwo mba nshaka muri comment. "Mbaye uwa mbere, mume utu twanje." Yes, batuguhate pe, batuguhe. Aha Intore Nindi, abamwita Leya Nihezagire: "Wow, filime ni nziza, yigisha badukunda abafilime, filime Intore Nindi tumenyane." Yes, bamwita Leya Nihaz. Aha niyo nzima Nizimana Serine Keti: "Ni ukuri sinkuza amaso ku yandi, ariko mbonekera nk'umukiza." Aho iyi comment nkoze ku mutima nanjye, nubwo ntari Keti, ariko nawe aba yabibonye. Iyi comment yashimishije Keti, yayibonye arishima pe. Aha reka dusome n'izindi. Sandrine Banzimana: "Umwanya ukwiye ni wo kwisabira abakinnyi bacu beza, basi kabiri." Ni ukuri kw'Imana, ikintu tubijeje ni uko filime igiye kujya kabiri mu minsi, kabiri mu cyumweru. Icyumweru rwose kizajya kiba gihagije, kabiri mu cyumweru bizaba biba bihagije, kuko nyine iyi filime iratuvuna, tuba twicaye tukayitegura, iratuvuna nyine, ariko tuzagenda tubikosora. Mu cyumweru kizakurikira tuzabibahindurira, tubashyireho kabiri, tuzajya tuyipositinga kabiri mu cyumweru. Yes, ariko mbibutsa ku bantu bifuza kugurura channel se cyangwa gufungura channel, namba ndaza namba ni 0780892901. Iyo nimero ushobora kuyandikira utanga igitekerezo se cyangwa wifuza gukina filime. Ikindi ku muntu ushaka ko tumwugurira channel se cyangwa tumufungurira channel, azandika kuri iyo nimero ubundi tumufashe. Yes, nk'uko rero mujye mutanga comment mbere kugira ngo tuzisome mbere. Ndagira ngo mbashimire rero, mwakomeje kutwereka ubutwari bwinshi, haba mu Rwanda ndetse no mu Burundi. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.